iterambere kuri njyewe ni igihe nageze ku nzozi zanjye. Ndacyafite inzozi nini zo kuzaba umuyobozi wa hoteli cyangwa nanjye nkagira hoteli yanjye, kandi ndabona iyi ari yo nzira nzabigeraho byanze bikunze. Nitwa Mberinkindi Victor, ndi Food and Beverage Supervisor. Uyu mwuga wa F&B cyangwa dukunda kwita Food and Beverage Service nawutangiye muri 2012 aho nagiye kwiga mu Ruhango. Ntabwo ariyo target nari mfite yo kuwiga, ariko nagezeyo abawigaga imbere yanjye barawunkundisha, biba ngombwa yuko ndeviya aba ari wo njyamo. Natangiye uyu mwuga ndi umwana mutoya mfite imyaka 20. Mu by'ukuri nagiraga ubwoba bwo guhagarara imbere y'abantu cyangwa kuganiriza abantu bakomeye. Byari bigoye cyane, ariko uburyo izo mbogamizi nagiye nzikuraho, nakomeje kwiga, nkomeza kwihatira kuganira na bagenzi banjye, nkajya mu mashuri, nkajya muri public presentation. Ibyo ngibyo byarangiye za mbogamizi ntakizigira, numva n'inama irimo n'abaminisitiri 100 ngahe najyamo aba nabaganiriza. Ntangira akazi saa moya za mu gitondo. Iyo ngeze ku kazi ndeba gahunda y'umunsi ihari, niba mfite ari amanama mfite, niba hari abakiriya bakoze reservation, nahera aho ngaho natangira gusheringa imirimo bitewe n'abakozi mfite, buri wese nkagira icyo mushinga, nanjye nka making sure yuko abakiriya bacu bari satisfied, kuko ari cyo kiba cyaratuzanye mu kazi. Ubwo nyuma ya shift mfata ba bandi barangije akazi, tukaganira uko kazi kagenze, tukareba imbogamizi tukazigira hamwe uburyo ubutaha byazakemuka. Nkaba ntegura no gushyiraho shift ikurikiraho, nayo tukaganira, nkababwira gahunda y'umunsi uko imeze, buri wese nkatanga inshingano. Akazi kanjye karangira ku mugoroba saa 12, nkakora raporo y'umunsi nkayishyikiriza ku muyobozi wanjye. Ibihe byiza ngirira mu kazi kanjye ni igihe tuba turi bize cyane, umuntu yirutse, bisa nk'aho byatugoye, ariko noneho bikaza kurangira duhawe ishimwe, bakatubwira ko twakoze neza, cyane cyane feedback, guest feedback y'umukiriya yujuje, especially agashyiraho izina ryawe. Ibyo ni byo biha byiza bya mbere ngirira mu kazi kanjye, iyo nashimiwe ko nakoze neza. Inyungu ziva mu kazi dukora nuko ubona amafaranga, utunga umuryango wawe, ubaho neza. Ikindi kandi uburyo utanze serivisi nziza cyangwa uburyo ubakiriye neza bifasha igihugu cyacu ko gisurwa cyane, kubera ko niba wakiriye abakiriya babiri ukabaha serivisi nziza yo ku rwego rwo hejuru, akurura abandi, ejo azazana n'abandi batatu, usanga igihugu cyacu gihora gisurwa. Rero umwuga wacu ni umwuga ukontribuwa kuri ekonomi y'igihugu hanini cyane. Uyu mwuga ntago ari uw'igitsina runaka, iyi domene ntago igendera kuri gender. Umuntu wese yakora uyu mwuga, umuntu wese yateka, umuntu wese yaseriva, umuntu wese yasasa. Icya kabiri ni ukwiga bakagana ibigo by'amashuri bigisha ibintu by'amahoteli, bagashaka training, kandi kwiga ni uguhozaho, murabizi ntaho utagera wifuza kugera. Icya mbere ni ukubikunda. Natangiye ndi umuseriveri, ariko ubu ngubu mfite inzozi zo kuzagera kuri level yo kuba manager, hotel manager. So ntago rero uyu mwuga wacu ugira limite cyangwa umupaka, ahantu hose wifuza wahagera.